Habayeho umugabo akitwa Budurira, akagira abana benshi, akaba n'umukire utunze inka nyinshi. Umunsi umwe ahamagara abaturanyi be ngo baze kumuhingira. Baraza barahinga, batera n'intabire barataha. Imvura imaze kugwa imbuto ziramera. Nuko inyoni zikajya ziza kumwonera, Budurira abwira abana be ngo bajye kuzirinda. Abana bemera kujya kurinda umurima. Haciye iminsi, abana basanga ibihaza byihirika mu murima, abana benda imiheto yabo barabirasa. Igihaza barashe kikavamo amaraso barumirwa, barabireka. Batashye babwira se ibyo babonye mu murima. Se nawe arumirwa, bukeye Budurira aza gufatanya n'inshuti ze gutema ibihaza mu murima we. Ibyo bihaza ngo byari biremereye cyane. Babigejeje imuhira, abana bajya kubikuramo iby'imbere barabyoza, babisukamo inzoga, nuko inzoga barayinywa irabananira. Bukeye Budurira atumira umuhungu we w'imfura ngo nawe azaze kunywa kuri iyo nzoga. Uwo muhungu we yitwaga Ntanturo, yari atuye kure y'iwabo. Ntanturo araza. Bagiye gusuka inzoga, babona abapfumu ari bo babivuyemo. Abimenyesha abandi, ababwira ishyano abonye. Bose bariruka, abapfumu nabo babirukaho barabakurikira. Umupfumu muri bo witwaga Muguguna ati: "Abansiga bose ndabica, keretse utagira ubwoba." Ntanturo yanga kwiruka, yenda umuheto we n'imyambi ngo umupfumu naza barwane. Nuko umupfumu araza, igihe akoreye inkoni, Ntanturo arekura umwambi, uragenda wasa umupfumu, umusatura umutima agwaho. Muguguna igihe agisimbagurika, abwira Ntanturo ati: "Naje mfite ubwoba bw'uko unyica, none ngaho nkura intoki ebyiri z'uduhera, maze ushyire amaraso ku wo nishe wese arazuka." Amaze kuvuga atyo arapfa. Ntanturo arangije arabikora, abantu bose bari bishwe n'abapfumu baherako barazuka bose. Muguguna aho yaguye ngo yamaze kunogoka, haherako hahinduka inyanja, ngo n'ubu iracyari. Si njye wahera, hahera umugani.